Yes, ndabasuhuje cyane bakunzi ba Rwanda TV, reka nkomeze kubifuriza kumera neza aho muri mwese kandi aho muri hose, abari mu bice by'igihugu bitandukanye ndetse n'abari hanze y'u Rwanda n'undi muntu ushobora kuba atari umunyarwanda ariko yumva ururimi rw'ikinyarwanda, mwese reka mbifurize kumera neza. Uyu munsi noneho tugiye kubabwira kuri gereza ya mbere yubatswe mu Rwanda. Ndabizi ko hari umuntu umwe wigeze kubimbaza, ariko nanjye nari maze iminsi ndimo ndabitekereza ko tugenda tubabwira ibintu byinshi bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda, tukabwira uko byaje n'amakuru yabyo make make. Rero uyu munsi tugiye kuba kuri gereza ya mbere yubatswe mu Rwanda. N'ubundi ibintu byose mu Rwanda bisa nkaho byagiye biza ku mwaduko w'abazungu. Gereza ya mbere yubatswe mu Rwanda ni gereza bita 1930 cyangwa se ubwo navuga ko ari 1930. Impamvu ari 1930 ubwo ni no mu mwaka n'ubundi yubatswemo. 1930 izwi ku izina rya Nyarugenge prison cyangwa se gereza ya Nyarugenge. Rero yubatswe mu mwaka w'1930, niyo mpamvu banayitiriye igihe yubakiwemo mu 1930, ihita ifata izina ryo mu gifaransa ngo ni 1930. Rero niyo gereza ya mbere yubatswe mu Rwanda. Icyo gihe ikaba yarubatswe n'abazungu b'Ababiligi, kuko nibo bari bakoroneje u Rwanda muri icyo gihe. Ikaba rero yubakwa iki gihe yari ifite ubushobozi bwo kuba yakakira imfungwa zishyika mu 4,000. Rero 1930 nyuma yakomeza kugenda yagurwamo gakeya, ariko bitewe n'ahantu yari iri, mabizi ko iri mu mujyi munsi ya gare yo mu mujyi. Rero leta y'u Rwanda igenda ibona yuko hari ibangamye kuba iri mu mujyi, ndetse n'ubucucike bw'abantu bwagiye buba bwinshi. Urumva niba ku bantu bibuka ikiganiro nakoze kigaragaza umubare w'abaturage bo mu Rwanda kuva mu 1900 kugeza uyu munsi, abantu bagiye biyongera. Mu 1950 u Rwanda rwari rutuwe na miliyoni 2. uyu munsi u Rwanda rutuwe na miliyoni 14. Urumva ko imfungwa zariho icyo gihe, uko abantu biyongera n'ibyaha biriyongera cyangwa se abikora bariyongera. Rero na gereza ya 1930 yagiye iba ntoya, abantu baba benshi, ubucucike buba bwinshi, umwanda n'ibiki byose, management iragorana. Rero mu mwaka wa 2016 1930 bayimuriye aho bita Mageragere, cyangwa se mu gace Mageragere, wenda sinzi niba muhazi, n'ubundi ni mu karere ka Nyarugenge, uburenzeho nko mu Miduha gutyo ukomeza ugiye kugera ku yindi ntara. Rero gusa nuza gereza ubu ngubu isigaye yitwa nuza gereza Nyarugenge n'ubundi, ariko bayikuyemo gereza ebyiri. Gereza ya Gasabo izwi nka Kimironko ndetse na 1930 zose barazifashe bazishyira muri gereza imwe, ariyo gereza ya Nyarugenge bakunze kwita Nyarugenge Correction Facility. Rero mu mwaka wa 2016 nibwo yimuwe, ivanwa mu mujyi ijyanwa i Mageragere, ihita ifata n'izina ryaho rya Mageragere. Rero uyu munsi ikaba ari nayo gereza nini ya mbere mu Rwanda, kuko ifite ubushobozi bwo kwakira imfungwa ziri hagati y'ibihumbi 8 ndetse n'ibihumbi 10. Ikaba ifite n'ibice bitatu, igice cy'abagore, cy'abagabo ndetse n'igice cy'umutekano. Rero nayo amateka nababwira kuri gereza mbere yubatswe mu Rwanda 1930, ariko uyu munsi ikaba yitwa Nyarugenge Correction Facility, ikuyemo gereza ebyiri, Kimironko ndetse na 1930. Rero mwakoze gukurikirana mu Rwanda TV. Hari ikindi kintu mushaka kumenya ku Rwanda mwatubaza, nta kibazo. Ngeneye Ngoma Frank, mubika gukora subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro byinshi dukora. Murakoze cyane.